Banyarwanda, Banyarwandakazi, namwe bakongomani na bakongomani kazi, bo muri Sud Kivu, bo muri Nord Kivu, Banyamasisi, Banyamurenge, Banyarucuru, mwese ndabashuhuje. Uyu munsi ndagira ngo twibaze kuri kiriya kibazo kiri kubera mu murenge, mu Minembwe. Kiriya kibazo giterwa n'iki? Kuki kitarangira? Abantu bose twari dufite icyizere ko Tshisekedi aje, Tshisekedi amaze kufata ubutegetsi, niho twabonye ko ingabo z'u Rwanda zasekaye muri Kongo ari nyinshi, ntihabaye impunzi zishwe zikicwa zigatwarwa bunyago. Mbese Kongo rwose yabaye isibaniro, iterwa n'iki? Umuntu wese yabyibazaho byinshi, ariko uyu munsi nzanguye no kubagezaho ikiganiro nakuye ku mbuga nkoranyambaga cy'abanyamurenge bateranaga amagambo. Ndagira ngo nkibumvishe namwe mugikurikire. Mwaramutse abanyamurenge bari hano, namwe abakongomani mwese, nta mpamvu yo gukoresha igiswahili kuko kinyamurenge muzamucumva, nta mpamvu yo kuvuga igifaransa cyangwa se izo ndimi zindi. Abantu bakomeje kuvuga hejuru y'ibibera muri Congo batwita abashitsi, aho tugiye hotese batwishata abashitsi, aho mu Rwanda batubwira ko turi abashitsi. Twaje i Burundi turi abashitsi, twaje muri Congo turi abashitsi, kandi iwacu ni muri Congo. Ndagira ngo nsaba abanyamurenge ikintu kimwe, ndabizi muri abakristu, ndabizi muri imfura, ndabizi ibyo byose turabizi ko muri imfura muri n'abakristu, ariko harageze ngo icyo ufite uhaguruke. Mu kinyejana cya 2021 aho isigeze none kuvuga ngo umuturanyi abapfurero twabanye twahaye amata tubarabarera, bakanyaga inka buri munsi bakabaga inka bakazica amabere, kuri uno munsi umuntu karahaguruka akagutwikira mu nzu ukavuga ngo ni umuturanyi, umunyamurenge wese ahwari waba uri nushaka uba uri kuzima muzuke duhangane n'aba baturanyi bacu, muzuke duhangane n'aba baturanyi bacu, muhaguruke tugombane hadiminguni. Nta mpamvu yo kubareka, nta mpamvu yo kubaha amahoro, nta mpamvu. Uvira baraka ahariho hose naho hagomba gusha, ni ukuvuga ngo twebwe aho batugejeje nabo bagomba kuhagera, nimba biba ngombwa twese tugomba kuziganira muri Tanganyika. Ariko nta mpamvu y'amaudio n'ibiki, nta mpamvu yo kubasaba imbabazi. Ibi mer de la ville wa uvira bihora biba imyaka irenga itanu bihari, nta munsi yigeze none karaje kuri YouTube. Kibishoboka nawe kisegeti we ni mayibo mumureka azere, ariko ni ukuvuga ngo aba bene wacu tugomba kurwana hasi hejuru kugeza Yesu agarutse. Nta mpamvu yo kubarekera kibaza kibamo akagasuzugura abapfurero badusuzuguye gafite icyo gasobanuye, gafite icyo kanyuka twigisha. Ibyakorewe abanyamurenge i Remera bigeze imyaka itanu bikorerwa abanyamurenge, na nyuma y'iyo myaka itanu aka gasuzuguro twasuzuguwe uko kudukubita tugahindura ayandi matama ngo bakubite, bizacu bikanyagwa bikaribwa tuye tureba bikaribwa ku musozi wo hakurya turi kuwo hakuno, abantu bacu bakishwa bene uko ngo aye ngo ntacu twokora, mureke tureke guhugiramo byo twahugiyemo gutekereza icyo korwa kugira ngo twikure mwaka gasuzuguro. Ibintu byose byarateguwe, ibi bihe bitubaho byose byarateguwe, ababiteguye murabazi, ariko kandi mumenye ko turi abagabo, hari icyo twokora kugira ngo kano gasuzuguro badusuzuguye. Ibi bintu bahe badukorera batigeze badukorera kuva kera. Igikundiro n'ubutware n'ubushobozi n'imbaraga twagiraga, ikintu cyatwambuye izo mbaraga, ikintu cyatwambuye ubwo butware, kitwambura ubwo bushobozi, kiragenda kibwambika abapfurero kugira ngo abapfurero baze baducira
mu kanwa kuko tuye twumviremera ngo bavuze ngo muri FDL ngo twazaga tubasamura kanwa tukabaciramo ko barafata abanyamurenge bakabacira mu kanwa abagabo b'abanyamurenge bahari bujwisi ngo yayimwe ntitwumvikana ngo systeme ntituyumvikanaho ngo bingewe ngo suku ngo yaye ngo twegwe ngo turabanga twegwe ngo turabanyanaka ibi bintu ko birakorwa abanyamurenge barabyaye bafite abasure abanyamurenge bafite abagabo abanyamurenge bafite abakomeye abanyamurenge bafite bafite abagabo abanyamurenge barimo abagabo ngo ko barasamura bene wacu bakabacira mu kanwa ngo ko barakubita abanyamurenge ngo ko baratoteza abanyamurenge ngo ko baricaza abanyamurenge bakanyarira abanyamurenge abanyamurenge ngo turakomeye ariko ndababaye mwabantu abanyamurenge iminsi twazungurutse n'umusozi irahagije nimureke duhindukire twerekeze ku wundi musozi iminsi twakoreye ino sisiteme irahagije nimureke duhindure dukorere iyindi sisiteme iminsi twakoreye iminsi twazungurutse muri ibi iminsi tumaze tuzerera muri ibi iminsi tumaze tuzunguruka muri ibi bintu iminsi tumaze muri ibi bintu irahagije nimureke duhindukire twerekeze ku wundi musozi twerekeze ku kindi kitari iki ubwo iki ngiki uko giteye n'uko cubatse aho kaye kituganisha mw'abanyamurenge ni habi cyane mw'abanyamurenge mwe nimutekereze ibintu bimaze iminsi bidukorerwa ni ngaho bitakorwa buri umwe ari beza mu kintu cy'iwe buri umwe ari korakora ibi ngibi umwe arahaguruka kumva ati yamenya abona n'uku undi agahaguruka gusenya undi agahaguruka gucura undi agahaguruka kugambanira imbaraga zo kwicara twebwe twenyine izo zose turazifite imbaraga zo gutukana twenyine turazifite imbaraga zo gusenyerana imigambi twebwe twenyine turazifite ariko imbaraga zo kwikura mu gasuzuguro kaba batwe ntazo dufite umunyamurenge akararara ku ijoro y'ukuntu yicundi umunyamurenge ariko ararazwa ku ijoro no kugira ngo asubize uwundi munyamurenge inyuma umunyamurenge ariko ararazwa ku ijoro no kugira ngo arembure undi munyamurenge umunyamurenge ariko arakoreshwa kugira ngo asenye imigambi y'undi munyamurenge umunyamurenge tujure mwabwoko bw'imana nimugire icyo mukora nimuhaguruke tugire icyo dukora nimuhaguruke twihute tugire icyo dutegura mwabwoko bw'imana tugire icyo dutegura tugire icyo dukora twikure kano gasuzuguro twikure mu iyi nkota tureke gusuzugurwa nk'abatakigira abahungu nk'abatarabyaye ba data ba mama barasa nk'aho batabyaye ba data ba mama barasa nk'aho badafite ubwoko igihugu kirasa nk'aho cyasigayemo abagore gusa kitagira abagabo igihugu kirasa nk'aho kitakigira abasore n'ukugusa turadindigaye gusa turi mu mwobo w'umwijima gusa bene ukunguku mwabagabo mwe ese ubundi mwaribwiraga ngo muzotsindiriya ntambara ntabwo ubwanyu mu rwanda reka tuvugishe ukuri mwabagabo mwe mwirirwa mujya ku nama ng'ubwoko ngo mutabare ni bande bari mu gutabara ko muri mu kurwana ubwanyu n'ubu mutangiye kwishana ubwanyu mva hano mbabwire intambara dufite ntabwo ari iya mayimayi gusa cyabuze aya redi tabara cyabuze aya efineri dufite n'intambara ubwacu twenyine ubwacu ntabwo turicara sireme metabure ngo ducoce ibibazo byacu twirekonsiriye tube umuntu umwe aho kwa mwango mwotsine muzotsine intambara mwebwe mwitsinda umwanzi yobuzwa n'ikikubica mwebwe muhaye mwicana ubwanyu niki cyotuma umwanzi atabica hari akantu nzamona berekana katanga ireso cyane nzamona ihongo zibiri zari ko zirwana hanyuma burya mu kurwana intare ituruka hariya iraza hari no muri hari mu butayu nta na giti cyari gihari ngo yaje yikingirije cyabuze ibihuru neza izigeraho ifata imwe yindi ya kabiri isigaye biruka natwe ariko tubeze
niko tumeze muri ngo mubeshe imana uko murasenga murase ne kumambabwire naje ndu mukozi w'imana nibari kindi imana yanga na macakubiri Biblia iratubwira ngo nimba ushaka gutanga amaturo ukabufite ikibazo na mugenzi wawe baze ugende mutengeneze amaturo Biblia ivuga ndugire ngo ni faranga no ya twigisha turadutanga tutanga amaturo ry'Imana ituro ryo kwizera ntabwo ari aya amafaranga dutanga amaturo Biblia ivuga nimba hari icyo ushaka kubwira Imana baze ugende utengeneze na mugenzi wawe noneho twebwe ubwacu ko turaryana tusigaye tugenda dufata abantu mutavugaho rumwe mukabareve mw'abantu umwe ipurusa 0.00 purusa y'abaturage ugize raporo n'abaturage bari muri Congo mwigize ibitangaza umuntu yavuga mukamutuka mukamushahuzanya na nyina na se nicyo nicyo musigariyeho mwebwe se mukagira ngo baduwiyobareka muzosenga imana ibumvire gute nimba intambara ya murere twarayitsinze usibye ko twari no mu ruhande rwa leta twanavugaga rumwe twese nta muntu wagambaniraga undi niva nubwo tutarabata nta muntu wagambaniraga undi ntawagenda agasebya mugenzi we ariko mwaricanye n'ubuko muricana uri kurumva bamwe naba Giriki abandi naba Yuda bamwe barakoreshwa naba abandi bagakoreshwa naba bamwe bahinduye abandi badiyabura abandi babahindura ba sata sinzi nimba no bivuga gutyo neruka mukavuga ngo muzova muri biriya bibazo imana ntiza yumva abantu bamacakubiri imana y'ubumwe n'Imana y'amahoro n'Imana ikunda kunga yiyunze natwe ikoresheje umwana wayo natwe zishaka ngo twiyunge nibutse hariho umugabo umupasiteri wigeze kutubwira amakuru igihe twahungiye mu Rwanda bari bamusinze iribonera aratubwira ngo basenze Imana bageze mu kaga amayira yarafunzwe basigaye babona isi yabaye umwijima Imana irababwira ngo nzobarwanira ariko nimutavuga rumwe ngo muhuze kuko mwahoze ariko iriya mikenke yo mu rusuka izohinduka abanzi banyu izabarya ariko nimuvugwa nimuhuza mukavuga mukaba umuntu umwe kandi mukareka gukora ku by'abandi nzabarinda kandi nzobagarurira ubusugire bwanyu ibyo mwarabikoze iryo jambo yarivuze muri 90 cyagihindege abantu bahiriye mu ndege mu mine baye baje mu giterane twari dutaramye muri ligi saa makuru narindimwo njewe narindimwo ni murangiza hari abahanuzi b'ibinyoma ho ngaho biba bironi bahe bababwira ngo baraherekane mu muhogo turumva sana muri ko murajya kuzana abapfumu bababeshe ngo atunga urutoki hariya baje sase abona abapfumu ndamana yabatumye feta tasho imana yaduhaye ubwenge bwo gutahura no kumenya icyo tugomba gukora n'icyo tutagomba gukora Genocide murakini ja genocide. Erega nibugira ko genocide ariko kubatemagura gwe no kubicisha inzara. Ibi imitungo yanyu barashize musigayemo muzi iriya niyo genocide mbe kwicisha umuntu inzara. Tukigira gutura, tukigira ndukigiri ibigutunze babikumazeho igisigaje ni kurufu ndiri ku muryango ndiri kwirebo ndiri gutegereje. Please. Reka mbisubiremo ibi bintu. Nimugire tugire kampanye dutora amafaranga yo kurapatria abantu bacu baviri ya ruguru abashaka kuja Burundi bajeyo abashaka kuja mu Rwanda tubajaneyo abashaka kuja mu Bugande bagendeyo abashaka kuja muri plane hasi bagendeyo hariya nibura harija bagende bave muri kiriya gihuru ririya pole barivemo tu asigara barwanyi gusa abana abasore nimba nabyo tumaze kwirekonsiliye twumvikanye tubaye umuntu nkuko agira Imana abana bari mu kuzamuka iriya bamwe bakabatega bakabicisha nimurangize ngo muzotsine intambara abagabo twumva bavuga iriya sinyamusaraba n'amakanika ntibahura iyo bahuye bararasana muzorwana nande ni bande bazorwana
uyu nagira ngo azari umusada ngo yumvikana n'abandi umusada wende tuwushaka bamwoherereza baza kumwe butumve sa normal ko murabesha abandi nimuve buze mu buji buntu nimba hari ikintu kizobamara n'iriya ntambara uriko urumva izorangiza bari ruguru ifatira bari Kinshasa bari mu miji mwese muzarangira nyamara nge ndibaza ni muri ibi biganiro by'abagabo ndabona bitana ba mwana impamvu inganururo mu kiganiro padiri Nahimana Thomas yagize ejo cyangwa ejo bundi sinibuka neza yakoresheje ijambo avuga ngo un train peut en cacher un autre bivuga ko iyo utegereje gari ya moshi ujye witonda kuko iyo wari utegereje inyuma yo hashobora kuba hari indi bakwitwara nabi kaguhitana umusosiologe witwa Michel Crozier mu gitabo yise l'acteur et le système haraho nasomye avuga ko un acteur peut en cacher un autre nuguvuga ko inyuma y'umuntu ukora ibintu haba hari undi wihisha inyuma intambara y'abanyamurenge ninde uyihisha inyuma ngaha ikibazo kiri ninde utera kari akajagari ngaha ikibazo kiri aho kwitana ba mwana nimushake utera ziriya ntambara umuntu yigeze kuvuga ngo aho kwica gitera nimwice ikibimutera mugire ibe byiza mugire impagarike n'ubugingo.